So bavandimwe, twatangiye ku nkwavu rumwe, so tumaze kugera ku nkwavu uru rwabyaye akana kamwe, uru nguru ruri hano iburyo ni rwo nyina. So nyuma y'igihe reba utwana twari tumaze kuvuka, ubonye ko ka kana kakuze n'akandi kagiye kavuka, gusa hariho n'izindi zagiye zivukana n'izi ngizi, nizo tugiye kubereka kugira ngo ibintu bigende neza. Nyina wazo ni izi ngizi, iki ni igipfizi, iki gisigaye cyo ni igishashi. Uri kubona ko ari inkwavu zimeze neza, ntizitinya abantu, ziba zishaka kugira ngo zisanzure ku muntu, kubera ko tuba tuziranye, tuba tumenyeranye, tuba twirirwana umunsi ku munsi, ntabwo tuba dushaka kugira ngo inkwavu zacu zibure kutatumenya. So murabona ko ari ibyana byiza biteye ubwuzu n'amabengeza, ni ibyana byiza rwose. Uwabishaka yazatwandikira muri komenti tukazamuha nomero. Kubona ko ni icyana cy'ikizungu kimeze neza, uru ni rwanda rupima hafi ibiro 5-6, kuko nta rukwavu ntagira afite ibiro 8, ariko 5-6 byo bigeramo. Murabona ko uru nguru rumaze hafi ibyumweru 2 ruvutse. Kubona ko ari urukwavu rwiza rwose, rumeze neza. Rero ruri kwikinagura nuko ruba rwonse neza, rwanafashe no ku twatsi byazo byabugenewe, bimeze neza. Ukabona ko ari urukwavu rwiza cyane. So buriya rwo ruba ruri kwikinagura. Kanze tubereke n'izindi. Murabona ko noneho za nkwavu zavuye ubundi urukwavu rumwe rwabyaye ibyana 9, rwabyaye ibyana 9, usibye urunguru rundi rurimo. Harimo inkwavu zitari izazo, kubona ko rwabyaye ibyana byiza rwose nta kibazo. Murabona ko ari inkwavu zirya byose, haba imyumbati ndetse n'ibindi. Kubona ko ziba zishimye zitaragurika, ziza na twa twanareba tuzi kurya, zose zirarya. Ubundi inkwavu zanjye ibyumweru 2 ziba zatangiye kurya, ariko ubona ko ari imyeru myiza, harimo n'uruvangiye n'urw'umukara. kubona urukwavu nguru rupima hafi ibiro 7 cyangwa se ibiro 6. Hafi ibiro 7 ntabwo byari byuzura neza, kuko ni igipfizi cyiza rwose. Muri kubona ko za nkwavu ari nyinshi, ziba zikinagura kuko ziba zihaze, zimeze neza nta kibazo. So turafi kuzatangira n'ubworozi bw'ingurube, bikamera neza. Mwatugira inama rero ku bindi biryo wenda mwaba muzi tutazi, tukabasha kuba natwe twabikoresha. Ariko mbibutsa gukanda subscribe ndetse na comment, share, ndetse nimukanda subscribe mukore no kazogera ariyo notification, kugira ngo mujye mubona ibiganiro byiza kandi bigezweho. Ubona ko rwose ari udukwavu dushishe, tumeze neza, tuba turi kwidagadura, zishimye, zimeze neza. Muri kubona ingeza nyine zijya ziryana, kuko uyu ni umunsi wo kuba ziri hasi, ziri kwikinagura, zimeze neza. Kubona ko ari ibikwavu byinshi kandi ni nziza. Kubona ko ari inkwavu nziza cyane rwose, kuko byose zirarya, ntizirobanura, zikora buri kimwe cyose kugira ngo ibintu bigende neza. So nabashishikariza rero kubabwira namwe mukorora inkwavu kinyamwuga, ndetse mukarushaho kugenda mukora. Kubona ko iki rwose ari igikwavu cyiza, kibereye ijisho, kimeze neza, gitoshye, kandi kubona ko nta kintu rubaye. Rukorerwa amasuku, zikorerwa amasuku cyane, zikorerwa amasuku. Ubona ko rwose
hose ziba zisanzura zimeze neza nta kibazo. So nabashishikariza rero gukanda subscribe, like, share ndetse na comment. Mukanda subscribe mukora ku nzogera kugira mujye mubona ibindi biganiro. Kuri mukanda subscribe bituma n'ubundi biganiro twabateguriye musa nkaho bitabagezeho neza. Ubwo rero mujye mukanda ku nzogera kugira ngo ibiganiro bagireho 5/5. Ubu bwari ubworozi bw'inkwavu, turi kubategura nuko twakoresheje nakiri ubworozi bw'ingurube ndetse se n'ubw'ihene, ibintu bikamera neza. Okay, so murakoze kuba mwadukurikiranye kandi muzahore mugaruka. Murakoze.